Yes, yes, iyi ni Kazoza Kejo TV. Murakurikirana amakuru ya Kazoza Kejo News kuri Kazoza Kejo TV. Abadukurikira bari hanze y'igihugu, bari mu gihugu, abari mu Burundi, mu Rwanda, muri Tanzania, muri Uganda, muri Afrika yose, eka no ku isi yose. Muradukurikira ku rubuga rwa YouTube Kazoza Kejo TV. Ushaka kwa muri kuradukurikirana iminsi yose urakanda kuri subscribe na hari inzogera kugira amakuru igihe cyose twayasohoye yame akugeraho. Amakuru yacu turayatangurira mu gihugu kibanyi cya Congo, aho icyemezo cyafatiwe umugwi urwanya ubutegetsi bwa Congo M23, haba ariko abaracurira ko batabariza ingagi zo muri parike ya Birunga. Umuryango urengera ingagi wo muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo watangaje ko kohereza umutwe wa M23 muri Sabyinyo bizobangamira ingagi muri parike y'Ibirunga, muri parike ya Virunga. Uyu muryango uvuga ko kohereza M23 mu misozi ya Sabyinyo muri teritwari ya Rushuru bizobangamira inyamaswa ziba muri parike y'igihugu ya Virunga. Umuyobozi mukuru w'agateganyo w'uyu muryango Ale Mukiranya avuga ko n'ubusanzwe inyamaswa zagiye zicika mu bice birimo uyu mutwe wa M23. Yagize ati "Kohereza abagwanyi mu misozi wa Sabyinyo birashira mu kaga ubuzima bw'ingagi zimaze igihe zigirira ibibazo mu ntambara. Ibi ni ibibazo bizotuma tutakaza izi nyamaswa zari zituyemo." Yakomeje agira ati "Kuba izi nyeshyamba zihari bizongera." bizotuma ihunga ry'ingagi kuko ubwo bazaba bahari bazajya batema ibiti byo kukwigwamo amakara no kugigurisha. Ale Mukiranya yasabye Perezida Félix Tshisekedi wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ko yakora ibishobotse byose kugira ngo ibirindiro bya M23 biri muri Sabyinyo bihakugwe. Yanavuze kandi ko intambara ya M23 itagize ingaruka ku ngagi gusa, ahubwo no ku rusobe rw'ibinyabuzima rwose rusanzwe rubarizwa muri parike ya Virunga. Yagize ati "Ni inyamaswa nyinshi zahunze iyi ntambara, yewe n'isha n'inkima zahungiye muri Tongo." Umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana ubayemo igihe banye n'abawukora banye mu nsengero n'ahandi mu buryo bwose uhura nawo. Wavuga ko mu bijyanye no kuba uyu muziki wabasha gutunga uwukora, kubeshaho uwukora, ukagira icyo umwinjiriza, urugendo rwabaye uruhe hano mu Rwanda? Mu bihe byashize twajya tuganira tukatanga ingero uburyo mu bihugu nka za Kenya, Nigeria, Afurika y'Epfo, abahanzi bakora uyu muziki ari n'abaherwe binjiza amafaranga mu buryo bwinshi butandukanye bagatera imbere. Usubiye inyuma kuva wenda uyu muziki wongeye gufata imbaraga hagatangira no ukareka no kuba umuziki w'abahanzi baririmba mu makorali gusa, hagatangira kuboneka n'abahanzi baririmba ku giti cyabo kandi benshi, urugendo rwabaye uruhe mu bijyanye no kuba uyu muziki wabasha gutunga uwukora? Inyuma mu mateka. Urakoze cyane.
icyambere nabanza kuvuga mbere yuko njyana muri amateka nuko bishoboka ko wabatunga ndagira ngo wenda impamvu mbivuze no kugira ngo wenda ibyo ndibuze kuvuga bize kuba bishyigikiwe n'ibyo ngibyo icyambere nuko aho natangiriye kubizamo muri 2015 ngira ngo imyaka yose maze nagenganira n'abahanzi bakera uri kuba Richard Ninkinge nahayo ba Simon Kabera bo bakera uretse ko babikora nka passion nganira nabitwa ba Emile Nzeyimana bakera nganira na za korali za Rehoboti n'abandi benshi bagiye banyura muri uyu murimo nasanze kimwe mu bintu byatumye wenda iyo gahunda itihuta icya mbere nuko ari umuco uburyo christianisme yaje mu Rwanda christianisme yaje yumvisha abantu ko mu byukuri ivuga butumwa ari free ari ubuntu free hari nabitiranyaga ibyo bita grace na free umuntu akumva ko ubuntu bivuga ko nta kiguzi kigomba kugenda kuri ibyo byose ibyo byatumaga habaho ibintu nka bitatu cya mbere nuko ababikoraga ntago babyemeraga ko bishobora kubatunga kandi kimwe mu bintu bishobora kubafasha ko byabatunga nuko bagomba kubanza kubyemera bakavuga bakabyemera bakemera ko bari full time mu murimo so zimwe muri challenge iyo ni ya mbere kuba umuntu yaraterwa gifunwe no kumva ko yabatunzwe n'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana so ibyo byarabudindije ikindi nuko imyumvire wa muco navugaga ubyo christianisme yagudutse n'abakonsoma consumers cyangwa abakiriya twebwe kubyumva byaragoranye cyane kumva umuntu ko yagura video cassette iriho indirimbo 10 za Prosper Nkomezi byaragoranye cyane matorera mwe namwe bije mu myaka itari ya kera cyane itarenze wenda nka 10 no ibyo rero byarabidinjije kuko abawukonsoma nitwe tubwo kuwuteza imbere nitwe tugura amaced nitwe twinjira ku muryango hari naho muri za demikenze nkiza igitaramo cyazaga ugasaba uravuga ati ariko uriya muntu azarimbuka kubera ko gusa yishyuje igitaramo kuri Serena Hotel so navuga ko urugendo rwabaye very tough ku bahanzi cyane cyane kubera imyumvire aba bajene bagerageje umva ndabavuga mu gihe cy'aba patient Bizimana barine mbere yaho gato batonze imbere yaho igihe cyo kwishyuza ibihangano n'igihe cyo gusaba amafaranga abantu kugira ngo nibura basupporting iyo ministry cyaragoranye cyane ku buryo umuntu yakoraga igishaga nka miliyoni tuvuge 10 muri album n'ibitaramo ariko ugasanga atahiye kubera ko imyumvire iragoranye kandi cyari kigoranye icyo gihe nuko habagaho penetration na influence y'ibitekerezo hagati y'abakristo kandi tutiyanyije ko umubare munini mu Rwanda ni abakristo bavuga ko bacraminga to be muri church yariyo yose so batakonsomye icyo kintu product nshyashya uzanye biragoranye so navuga ko uburyo ibyo twita agakiza byadutse cyangwa byinjiye mu gihugu n'umuco bijyana nawo byarawudindije cyane urwo rugendo rujyanye n'imitungirwe yawo hanyuma icya kabiri navuga ni ukuba abahanzi ubwabo baraterwa gipfunwe no kubyemera kuko kubyemera ni urugero rwo gushyiraho strategies ukagira business model business strategy business plan ukagira nyine igenamigambi rihamye ryatuma ugera ku byo ushaka kugeraho ariko kubyemera abenshi muri bo wenda Prosper nawe ari hano byaragoranye ubu benshi batangiye kubyemera ubu nibura ku muntu yatungwa n'ibyiza byahera mu rutsengero so rero navuga yuko urugendo rutari bitatu yego ibyo icya mbere ikindi cya gatatu ni uko uwo muco n'ibindi byose navuze haruguru byatumye imbaraga zijya muri uwo muziki hazamo nk'akantu nakwita ubunebwe ku bahanzi ndaguha nk'urugero tuvuge ntabwo naba nzi ko nashoye miliyoni 10 zikagenda ntihaze n'ebyiri urumva nsigara mbifata nk'aho ari ibintu bya passion nkora nabonye umwanya ahubwo nkura amafaranga ahandi mbishyiramo so bituma rero nita ku muryango wanjye first nyuma nkaza gukurikizaho ibindi so ibijyanye na quality ya production ibijyanye na mediatization y'ibihangano social media yo leta aranaza ibijyanye na no promoting ibihangano nabyo bikaba biri hasi cyane ndetse n'ubundi buryo bushyashya ba generating amafaranga nabwo bwa limited kuko ko ntawe ari kubitekereza byose byaturukaga ku isoko ya bimwe navuze haruguru so navuga rero ko ibyo bintu bitatu itoroheye abahanzi bo mu Rwanda muri gospel music hanyuma nyine mu bijyanye no kubyaza umusaruro nyine ibyo bihangana muri rusange ariko nanone hari umuco w'abanyarwanda usanzwe utanakwemera ko tuvuge nka commercialization y'umuziki muri Kenya iza mu Rwanda byagorana cyane ndibuka hari umuntu umwe w'umunyakenya wigeze kuza afite iyo
agenda ariko yarabigerageje imyaka 7 ibiranga ibyo rero bituma umuco wacu nk'abanyarwanda nanone cyane cyane mu myambarire uburyo tuvuga uburyo tugenda uburyo dukora bihura na wa muco w'ubukristo uburyo twigishijwe yuko ibintu byose bigomba gukorwa kubuntu cyane cyane ivuga butumwa nta mpamvu yo kurigurisha byatumye bihura bibyara ikintu kinini cyo kumva yuko uwo muziki utari uwo kugurishwa ndetse iyo urebye no muri komantere z'abantu bake ubona mizi tukabahanzi vuga atari ibyo mwadutukanye n'ibiki ibyo bintu bizabarimbura mucuruza ubutumwa bw'Imana something like that so nibaza ko rero izo ngingo eshatu zatumye bitorohera abahanzi bo mu gihe cya kera buri baje nk'abona avuze haruguru bashobora kuba babikubwira ariho haviriyemo gucika intege kwa bamwe bakajya muri sekira gushaka aho bashobora kugurisha ibihangano byabo so buri rero navuga ko ubu noneho ari ibintu bishoboka kandi nituza kubona umwanya wenda turaza no kugaruka kuri ubu nibura ahantu bigeze kugereranyije n'abagenzi bacu bo muri sekira ntabwo ari ukubigereranya ariko ni ugusa n'ukora analysis kugira ngo turebe so muri rusange nicyo navuga urugendo rwari tafu bitewe n'izo ngingo eshatu zihari ariko nasoreje ku kantu ko kudakora cyane bitewe n'uko nothing to motivate an artist gukora cyane ahubwo ari ukuvuga ngo nzajya nyikora n'ubundi ntagiye nyirukansa niyo nashyiramo amajwi mabi something like that bigatuma rero bitabasha kuzamura ibyinjira reka dusibuke uko aho warugarutse inyuma ku mateka ugaragaza n'icyagiye kiba imbogamizi uyu munsi bwo bihagaze bite rero kuko wavuze uti birashoboka ko wabatunga ugaragaza n'izo imbogamizi zabayeho uyu munsi se hari icyahindutse bihagaze bite cyarahindutse cyane cyarahindutse ndetse naguha n'ibimenyetso byinshi